Idini mu mvugo yaryo, uretse kuba twe tubyita ibintu duteraniramo, ijambo idini ubwaryo rivuga inzira. Mu by'ukuri ntabwo uzajya mu ijuru udafite inzira. Uzaca muri iyo nzira igihe utazaca mu idini. Iyo nzira y'ibijya mu ijuru ni iyi. Niryo dini nyine, niyo dini, nicyo twita idini. Babisobanuye, bavuze ngo Yesu niwe nzira n'ukuri n'ubugingo. Ubwo nawe arabyemera ko ari idini, ubwo avuga ko ari inzira, nawe ni idini n'ukuri n'ubugingo. Reka twumvikane, uriya mugabo avuze akantu kamwe nemeye, aravuze ngo idini ni inzira, sibyo? Hariho inzira ebyiri rero, tujyane neza, sibyo? Twumvikane, hariho inzira ebyiri zonyine. Reka tujyane, twumvikane, gasoze. Reka turangize iki kibazo abashije dusoze. Idini nk'uko bivuze ni inzira, sibyo? Icyo ni cyo n'ukuri, idini ni inzira, sibyo? Hariho inzira ebyiri, hariho inzira y'ukuri, hakabaho n'inzira y'ikinyoma, sibyo? Utari muri imwe aba ari iyindi, bari mu yindi. Yesu yabisobanuye neza cyane, aravuga ngo inzira ijyana abantu kurimbuka ni inzira nini cyane, ni inzira ngari cyane, ngo n'abayinyuramo benshi. Hanyuma inzira ijyana abantu mu ijuru ni inzira ifunganye, n'abayinyuramo bakeya. Turi kujyana, ubwo tuvuze iki rero? Tuvuze ko inzira y'ukuri ari imwe, ari nayo dini y'ukuri, ariyo yihe? Ariyo yihe? Yesu. Yesu niwe nzira, niwe kuri, ni nawe ubugingo. Ikinyoma rero ni iki? Ni ugushaka kujya mu ijuru biciye mu mirimo umuntu akora. Iyo niyo dini y'iki? Ikinyoma. Biri kumvikana? Idini y'ikinyoma ni idini ibwira abantu ko bazajyanwa mu ijuru n'ibyo bo akora. Idini y'ukuri rero ni iyi, niyo nzira yo kujya mu ijuru biciye muri nde? Muri Yesu. Biri kumvikana? Ngaya madini abiri gusa ahari, uze gushakiramo idini ryawe iryo Ucyumva yo yombi wahita umenya iryo ubamo. Ibyawe. Hanyuma nimba ruri muri ya nzira yo kujyana abantu kurimbuka biciye mu mirimo yabo, wihane. Kwihana ni iki? Ni uguhindukira ukava mu nzira yo kujya kurimbuka, yego, ukemera inzira yo kuri ariyo nde? Yesu. Ariyo Yesu. Amen. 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 Turabashimira rero, ariko reka mboneraho akantu gato, reka mboneraho kubatumira. Ejo dufite ibirori nk'ibi. Ejo reka mbamare amatsiko, reka mbamare iryo pfa mufite. Ejo dufite ibindi birori nk'ibi, nanone tuzatarama i Karama. I Karama ni hejuru yo ku giti kinini. Muzazana n'abo babyeyi ba Christina, bazabayobora babageze i Karama, sibyo? Hanyuma rero tuzakomeza kuganira, tujyane, sibyo? N'ibindi bibazo mufite, n'ibindi muza kugira nijoro, n'ibyo muzagira uwo munsi, tuzakomeza kubisubiza, sibyo? Ariko turabashimiye cyane ku mwanya mwaduhaye, ariko dushimiye Imana yatanze umwana wayo kugira ngo adukize kure. Imana ishimwe ku bwanyu no ku bwa Yesu.